Reka mbasuhuze rero na none inshuti bavandimwe mukunda Rerwema Solution YouTube channel. Mbifuriza kugira weekend nziza. Uyu munsi tugeze ku munsi wacu wa gatatu, ku ntambwe yacu ya gatatu, intambwe twatera tugana ku bukire n'ubukungu bitajegajega. Wowe rero waje kwitabira iki kiganiro nguhaye ikaze. Niba uri mushya kuri YouTube channel ya Rerwema Solutions, nguhaye ikaze, karibu wisange mu bandi banyamuryango bajye barenga 500, tufatanije kurebera hamwe uburyo twateze imbere imiryango yacu n'ibihugu byacu muri rusange. Nizeye rero yuko iki kiganiro kiri bukugirira akamaro. Intambwe yacu ya gatatu y'uyu munsi, ndabanza nibutse iya mbere twabonye yuko ari ukwishyiriraho intego itajegajega. Intego iri smart. Ku munsi wa kabiri twarebeye hamwe uburyo iyo ntego bayicagaguramo uduce duto duto bitewe n'igihe no mu gihe aho uri, hanyuma ugakora imibare igendanye nanone n'intego yawe yose hamwe irangiye. Uyu munsi rero ku ntambwe ya gatatu iyo tugiye kurebera hamwe n'ukushaka ubumenyi bwerekeranye n'intego yawe ukiga. Gushaka ubumenyi bwerekeranye n'intego yawe ukiga niyo ntego, niyo ntambwe ya gatatu mu rugendo. Umuntu ashaka kuba umukire akabagira ubukungu butajegajega agomba gutera. Rero ntabatindiye, mbere yuko twimbika muri iyi ntego, hari agatekerezo nshaka kubagezaho. Ni igitekerezo cy'umwana w'umuhungu w'imyaka 7 yabajije se ati, ariko papa, agaciro k'ubuzima bwanjye ni akahe? Ise aho kumusubiza yarafashe ibuye ry'agaciro ararimuhereza ati, genda ujye mu gasantre ugurishe ibuye, nubona hari umuntu ushaka kurigura akakubaza agaciro karyo, akakubaza igiciro ayakwishyura, ntumuyamubwire, ahubwo uzamure intoki ebyiri, umwereke intoki ebyiri, wicarekere ntugire ikindi vuga, hanyuma uzumbwire uko yagusubije. Umwana yaragiye, ageze mu gasantre arabuyereka abantu bose ryabuye. Umudamu umwe wabonye ari ryiza ati, ribuye rishobora kuba ari agaciro, ari ry'agaciro, ndumva nari kugurira. Umwana ararimwereka ati, urampa ndarigurisha. Umubyeyi ati, nangahe? Umwana azamura intoki ebyiri, hanyuma umubyeyi ati, amadorari abiri, ati, ndayaguha nta kibazo, ndayigura. Umwana ahita ataha, agenda abwira papa ati, umudamu umwe yarikunze yambwiye ngo arampa amadorari abiri. Nuko byagenze, genda noneho ujye mu isoko rinini urizengurutse ahantu hose abantu baribone, ushaka kugura nanone ntumubwire igiciro, edayeri nawe ntacyo uzi, wowe umwereke intoki ebyiri, hanyuma wumve icyo agusubiza, nuko nawe uze kuza umbwire. Umwana yaragiye, ageze mu isoko rinini yerekana ryabuye, abantu bose bararitangarira kuko babonaga ari ryiza kandi ari ry'agaciro. Hanyuma umusaza umwe warimo acuruza aramubwira ati, reka ndiguri. Umwana ati, nta kibazo warigura. Umusaza ati, nangahe? Umwana azamura intoki ebyiri, hanyuma ati, amadorari 200 ndayaguha kabisa, ndayaguha. Umwana aratahabwira se ati, ibuye bampaye amadorari 200. Byantangaje, umwe cya gihe yatanze amadorari 2 none uyu munsi ngo ni 200. Okay, noneho uyu munsi noneho urijyane kuri mize, ugera kuri mize uribereke. Numara kuribereka, hanyuma hakagira abashaka kurigura, nanone ubereke intoki ebyiri, ntuwirirwe ubabwira igiciro. Hanyuma umwana agezeyo yerekanye intoki ebyiri, igihe bamubazaga igiciro kibuye bagiye kurigura,
yerekanye intoki ebyiri nyirimize aramubwira ati iribuye rigomba kuba ahangaha nibyo rihakwiriye ndaguha amadolari 200,000 umwana arataha ati bampaye amadolari 200,000 ati ariko nari ngiye kuritanga oya nturitange ahubwo ugiye kujya hanyuma noneho ugiye kujya aho bagurisha amabuye y'agaciro uribereke numara kuribereka hanyuma ubabwire ko urigurisha nuko nibakubaza igiciro wa none ubereke intoki ebyiri hanyuma icyo bakubwira ugarukumbwira agezeyo hari ubu iduka rinini rigurisha amabuye y'agaciro kurusha yandi n'iryatoranije bakundi buyerye baramubwira bati ni ryiza ni iby'agaciro waba wararikuye he byagenze gute reka turi kugurire turaguha 2,000,000 z'amadolari umwana arataha ageze mu rugo abwira papa yishimye cyane ati nta handi ngomba kujya ngomba kurijyana hariya bakampa 2,000,000 z'amadolari noneho se aramubwira ati mwana wanjye noneho cya kibazo wambazaga ngo ubuzima bwawe bufite akahe gaciro ngira ngo noneho ubu ngubu waba wabashije kubona igisubizo cyabo ubuzima bwawe bugira agaciro bitewe n'abantu muri kumwe abantu wiyegereza abantu wimenyereza inshuti zawe za buri munsi nibo batuma ubuzima bwawe bugira agaciro nubujyana mu bantu batandukanye bazabuha agaciro gatandukanye rero nawe agaciro k'ubuzima bwawe ni kenshi ariko karavaria bitewe n'abantu mugendana bitewe n'inshuti mugendana bitewe naho ukora bitewe n'ibyo ubamo buri munsi n'abagukikije mu bana hari umuntu umwe wavuze ati niba ubana n'abakene batanu foru wa gatandatu n'uwuhe na gatego mbahaye uyu munsi mufore wa gatandatu niba ugendana n'abakene batanu uforu wa gatandatu n'uwuhe iyi nzira turimo yo kuva mu bukene tugana mu bukire n'ubukungu butajegajega birasaba ko ugomba guhindura n'ibiba ngombwa abo mugendana kugira ngo agaciro k'ubuzima bwawe agaciro k'ibyo urimo ukora kiyongere cyangwa se kagabanuke bitewe no kutamenya uyu munsi rero dutangiye iyi nzira yacu ya gatatu intambwe ya gatatu yo gushaka ubumenyi bujyanye n'intego yawe ukiga nigeze kubabwira yuko mu mafaranga yose winjiza buri munsi udakwiriye kuyarya ngo uyamare 60% yose agenda ku bikorwa bihariwe savings zitandukanye harimo 5% yo kwihugura no kongera ubumenyi ubwo hano rero wafashe intego yawe ubwo wafashe intego nziza iri smart ugomba kugeraho mu gihe runaka mu myaka runaka mu mezi runaka ukaba ugomba kwigeraho byanze bikunze nahaweho kuza ku ntambwe ya gatatu ugashaka ubumenyi ugendanye n'intego yawe maze ukatangira ukiga kugira ngo umenye maze ugende bikoroheye mu rugendo rwawe njyagukire icyiza cyiza kishimishije muri ibi bintu nuko nta bintu bishya ugiye gukora nta bidasanzwe ugiye gukora hari abandi babikoze mbere yawe bityo hari ubumenyi bakoresheje hari ubumenyi basanzwe bafite twabonye yuko achiever uwo ari we wese iyo ageze ahantu bimuyobeye agomba gushakisha gukora recherche agashakisha successful people bagenzi be banyuze muri iyo nzira bakoze ibyo bintu agiye gukora mbere ye akabagisha inama bakamuyobora kugira ngo atagwa mu mutego wa stressa niba mwibuka stressa we iyo bimuyobeye akora ibya manyanga yose n'ibidakorwa byose
akoresheje ubushobozi bwe bwite n'ubwenge bwe bwite nta gishya yagira amahirwe akabona breakthrough akabona yakomeza urugendo. Nawe rero ni ngombwa yuko bitewe nuko urimo ugenda muri uru rugendo wowe ntabwo uzamera gutyo ahubwo uzashaka ubumenyi kugira ngo wige ibigendanye na n'urwo rugendo maze nubigeraho nugira ubumenyi hazakurikiraho ku testing rimwe kongeraho rimwe ni kabiri ariko ugomba mbere yo kubyizera ugomba kubitestinga ukareba ko ari byo koko ukareba ko bikora niba maze kubona ubwo bumenyi ugomba kubutestinga ukagenda ukareba ugakora experience ukareba ko ari byo ukareba resulta wasanga ari byo koko noneho ukabyaplika muri za etape z'intego yawe muri bya bice aho ugejeje ugatangira ugashyira muri pratique ugatangira ugakora kuko ubwo bumenyi budakoreshejwe byaba ari amateori ibi turi kuvuga hano n'undi tutabikoze byaguma ari amateori ntacyo byaba bimaze mara kubimenya uragenda ugashyira mu bikorwa mbere yo gutestinga ukareba yuko ibyo bintu bikora koko hari ubumenyi buhagije kuri buri kibazo cyose cyabayeho muri ubu buzima nawe rero nta kibazo gishya uhura nacyo uhura n'ibyo abandi bamaze guhura nabyo uhura n'ibyo abandi bamaze gukemura kera uhura n'ibyo abandi birirwa bakemura vuba vuba ahubwo wowe nuko bikugezeho ari bishyashya ni ngombwa kubaza iruhande rwawe ni ngombwa kubaza na kure yawe ahashoboka hose gukura bene ubwo bumenyi ukahagera ukabwibikaho ukajya mu mutwe mu cyongereza verb yitwa learning nicyo ndi kuvuga hangaha iyo umaze kwiga usiba iriya L ibanza ukayisiba wayisiba hagasigara earning ubumenyi ni ikintu cyiza cyane kubera yuko ubumenyi bukoreshejwe neza bugafatanywa hamwe n'igihe ukabuvanga n'igihe bibyara amafaranga umunsi rero baguhitishijemo amafaranga n'ubumenyi wumvise icyo uzahitamo ubumenyi cyangwa se uzahitamo amafaranga ni ikibazo nkubajije bakubwiye uhitemo kimwe amafaranga nta arakoreshwa gashira ariko ubumenyi bubyara amafaranga buri munsi bitewe n'igihe naho wabukoresheje mwakoze rero kukurikirana iki kiganiro niba mukurikiye mukumva ari ibintu bibaryoheye mukumva ari ibintu bifite akamaro ibuke ukande subscribe ufungure n'inzogera iri ku ruhande rwaho gato numara kuyifungura wemeze uhitemo or kugira ngo ibi biganiro byose tugiye kumarana imyaka yose tuganira bigiraho bikuvana bigire naho bikugeza kandi tuzacelebrating yuko hari ikintu twageze dufashe urugero ruri typical example case study niba umuntu ashaka gutwara imodoka no kuvuga ko ugomba kugira niba ariyo ntego ndashaka gutwara imodoka yanjye naguze ariko sinzi kuyitwara ntwarwa n'umushoferi iyo ni intego yo mu gihe wenda se kigufi gihe kigufi twarabibonye ni gihe kitarenze umwaka cyangwa kiri munsi ya ndashaka gutwara imodoka yanjye cyo bisaba niki niba ariyo ntego biragusaba permis de conduire driving license kugira ngo uyibone ni ukuvuga ko uzakora ibizamini bibiri hari ikizamini cyo kubona
uruhushya rwo gutwara imodoka rwa burundu, urwo kugira ngo ubashe kurubona hari ibisabwa. Hari uzakora, ubwo ndi gufata urugero rw'aha mu Rwanda, ugomba kugenda ugakora ukabanza kunyura mu makona wiga retroviseur side mirror. Wamara kunyura muri retroviseur ubitsinze, ugomba kujya muri parking, aka parking gato cyane gakwiramo imodoka. Wamara kukavamo ukajya muri demarrage. Demarrage wayirangiza ukajya muri circulation. Ibyo bintu uko ari bine, turimo ku breaking down ya ntego yacu, turimo gukora review typical example y'iki isomo twize ejo. Twacaga guhe dukuyemo uduce tune, hanyuma tugatangira rero tukiga retroviseur aho wayigira hose, haba muri auto ecole cyangwa se n'ahandi, ukabanza ukiga gusubira inyuma hakoreshejwe retroviseur. Wamara kubimenya neza uzi kubizi, ugakurikizaho kumenya parking. Parking wamara kumva neza kuyizi kuyikamiritse, ukajya muri demarrage kugira ngo utazagongana n'izindi modoka ari wowe kandi biturutse. Demarrage maze kuyimenya ukajya muri circulation. Maze kuyimenya rero, you are very ready to the driving license permit test. Ukajya gukora ikizamini cy'uruhushya rwo gutwara imodoka rwa burundu. Ariko iyo etape ntabwo uzayigeraho nanone udafite uruhushya rwo gutwara by'agateganyo. Hanyuma kandi numara kugira uruhushya rwo gutwara by'agateganyo, nirwo ruzakwemerera kujya kuri ziriya etape zindi tumaze kumva hariya hejuru. Yumva ko ugomba gushaka ubumenyi nanone bugendanye n'uruhushya rwo gutwara imodoka by'agateganyo. Bigenda gute? Ni ukujya muri auto ecole ukiga nanone teori, amategeko y'umuhanda n'ibyapa biyobora abagenzi batwaye ibinyabiziga, byose biri mu muhanda. Umaze kubyiga ukabimenya, ugomba gushaka nanone mu rwego rwo kugira ngo bikorohereze, ugashaka ibizamini byibura 15 cyangwa se bingahe byakozwe mbere yuko wowe uzajya gukora. Ukabanza ukabyimenyereza, ukareba ibibazo n'ibisubizo. Ibibazo n'ibisubizo ko byanze bikunze ntihazaburamo 5 uzabazwa icyo gihe. Nabuga umaze kwiga, uri mu ishuri, urimo riga kandi uri kubitangaho igihe n'amafaranga, wiga gukorera permis yo gutwara ikinyabiziga by'agateganyo, ni nayo uzazifashisha ngo wige iyo gutwara ikinyabiziga cya burundu. Uzegeranya rero ubumenyi bwose bujyanye n'amategeko y'umuhanda nk'uko biri mu igazeti ya leta yasohotse, irimo amategeko agendanye no gutwara ibinyabiziga. Numara rero kubimenya, yego hahe duziyandikisha. Kwiyandikisha uzabaza ngo polisi zakoresha ikizamini cyo gutwara imodoka by'agateganyo ryari? Numara kumenya itariki wiyandikisha. Numara kwiyandikisha uzishyura ibisabwa. Numara kwishyura ibisabwa uzabona inimero yawe yuko wemerewe kuzajya gukora ikizamini. Hanyuma ntabwo ari ukwemererwa gusa, uzanajyayo uwo munsi kugira ngo nukirata kitaba imfabusa, ko uzaba wakishyuye n'amafaranga yawe. Nyuma rero y'ibyo byose uzakurikizaho iki? Uzajya noneho gushyira mu bikorwa. Twamaze kubona yuko ujya gutestinga no gushyira mu bikorwa no kureba ko bya bintu wize koko bikora. Hanyuma numara kubona driving license iri provisoire, uzavivura ko icyo kirangiye, ko hasigaye ya burundu. Nanone uzajye kwiyandikisha ku ya burundu. Numara kwiyandikisha ku ya burundu rero, umunsi wo gukora uzagenda ukore, ushyire mu bikorwa ubumenyi bwose wakwayarinze, wamaze kwibikaho mu gutwara ikinyabiziga. Urabizi neza buri etape ugomba kuyitsinda, iyo ya retroviseur ukayitsinda, iya parking ukayitsinda, iya circulation ukayitsinda, ni ya demarrage. Maze kuzitsinda rero
intego yigezeho bakakubwira great uratsinze bakakuvivra ejo ukazagenda ukabona driving license yawe intego ukawigezeho. So hari abantu njya numva ngo bo bazibona bazibazanira mu rugo muri envelope, ubwo murumva ntabwo uzigera umenya na rimwe inzira binyuramo, ariko warayikoreye muri ubwo buryo nkubwiye nawe urumva uti njyewe nari mfite intego dore nayigezeho, ukavivura ukavuga uti mbaye successful muri iki kintu, mbaye expert muri iki kintu. Hagakurikiraho rero kwinjoyinga mu muhanda ugatwara imodoka yawe ntacyo wikanga ntacyo wishisha, ubuzima bugakomeza. Hanyuma ni bangahe? Hari abantu nshimira cyane bamaze kunyereka intego bafashe, ni byiza cyane. Ubwo tugiye gutangirira kuri abo ngabo, dukomeze hanyuma tuzajya tugira rero workshop turebe aho ibintu bigeze kugeza bigeze ku musozo. Iki ni igihe rero cyo guhagarika ubujiji twishoramo cyangwa tubizi cyangwa tutanabizi, tugatangira kuvuga ko bariya barunaka bafite ubumenyi bafite ubukire bafite bakize ngo ari amahirwe bagize. Ntabwo aribyo, wowe bihagarike none, ahubwo ushaka ubumenyi bujyanye n'intego wiyemeje bijyanye n'icyerekezo ushaka kuganamo. Hanyuma numara kubona ubwo bumenyi tuzabona rero intego y'ejo, ikizakurikiraho intambwe ya kane ikurikira nyuma yo kubona ubumenyi, nibyo tuzareba ku munsi w'ejo. Iyo dushyize ibi bintu mu bikorwa, ibintu byose tuzi tukabishyira mu bikorwa, ngaho aho itangiriro ryo gukura kw'intego no kurasa ku ntego yacu bigenda by'improving, bigenda ry'ameliora, bigenda ryigira hejuru rigasa nk'uko ritasaga ejo hashize, gutyo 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 gutyo, kuko uri kugenda ukora ibisabwa ku ntego yawe. Mwibuke neza ko ikintu cyose ukora, nababwiye ku munsi wa mbere dushyiraho intego ko ari ukugira Imana nyambere. Ijambo ry'Imana muri Bibiliya riravuga ngo imirimo yawe uyiharire Uwiteka, nibwo imigambi yawe izasohozwa. Buri kintu cyose ugiye gukora ujye ureka Imana ibe nyambere muri byose. Mbifurije kugira Imana muri byose, mbifurije kugira ubumenyi buva ku Mana bubayobora umunsi ku wundi mugana ku iterambere rirambye. Mbifurije kandi kugira amahirwe mu byo mukora byose, kandi byibura mukagera ku ntego mutagarukiye mu nzira bitabaye ibya wa wundi twabonye witwa Dabla. Reka rero mbashimire kandi mbifurize kugira weekend nziza. Iki kiganiro byaba byiza cyane abo ukunda bose ukibasangije, kandi mbere yo kubikora rwose ntacyo bitwaye, ntibisaba n'amafaranga. Sinzi icyo byakunaniza gukora subscribe, sinzi icyo byakunaniza gukora share ngo gikwirakwize ku bandi, kuko tuzabaha ubumenyi buhagije, tuzabaha pratique nyinshi zihagije zibayobora zibaganisha ku bukungu butajegajega. Bitewe n'ahantu muri, bitewe na situation financiere murimo, bitewe n'igihugu murimo, upfa kuba uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda cyangwa se rw'Ikirundi, n'intego twihaye kandi tuzayigeraho. Murakoze, mugire weekend nziza, tuzongera ku munsi w'ejo kuri aya mango. Naho ubutaha murakarama, mukomere cyane.